Wavugiye ntabwo warushye. Ariko uzi ko nakugikumira umutwe. Murekere aho. Wowe urimo uranyegera rero. Wumva madamu wanjye rwose nta nubwo n'u Rwanda yazarugaruka. Oya, n'ubundi nta mpamvu yo kumugarura. None se niba ntacyo byagutwara rwose, bitahungabanya umutekano wawe, naguha karibu. Nta kibazo rwose ko ibintu byose Ngaho mfata nabyemeye. Kwa kuntu. Oh. Yemwe ba! Umva sha Deo! Indani, indani. Nyuka ari yose. Nawe uriyo? Ntabwo batetse se? Genda urebe hariya niba hari ako kurya unzanire. Nzanire hano. Gira vuba, gira vuba. Ibi nibyo batetse? She what? Subizayo, subizayo, subizayo. Mbese izi nyama mwashyizemo amajyane? Oh no. Ko numva zibura. Kandi uyu mugore nawe. Ariko sha warasaze, ninde wakubwiye ko ndeze? Akabana b'iki gihe rwose. Ureba mbona ngaramye hejuru ya nyina. Wapi? Umuntu azagenda abakore mu muhanda nimutangira ngo papa. Ninde wakubwiye ko ndeze? Nose papa ni nde? Uzagenda umubaze nyoko sha. Njyewe wari wambona hejuru ya nyoko kurinda imwe. Umuntu azagenda abakore mu mihanda bafashe nimurangiza ngo papa. Mva imbere sha, genda. Nose mama ko ari we? Ah, mva imbere, genda ubwire nyoko yazana, genda ubwire nyoko yazana. Uzagenda ubibaze nyoko. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Ariko sha uranze urananiye. Viye, wowe se ko ufite ibibazo ni ibiki wowe? Uzajya urabyukira mu mayoga. None nkora iki ko nta kazi ngira, ko nta shuri wanyishyuriye? Ubundi se kuko uze wazanye umugore? Ngo nzane? Umugore. None wagura ikibanza cyangwa ukanyubakira? Karindagira. Egama nisomere wantu, ibyo ni ibibabu. Ikibanza ubwo uzi ngo uzakinkuraho ukure amaboko mu mufuka ukore. Uko twe yaguhaye nanjye niko uzaba. Ibyo byari ibya kera, umvire mu rugo. Gabanya ibwati wantu, ibyo ngibyo byihorere. Urakuze, umaze kungana n'igiti, usigaye utanyumva. Ahubwo mva hejuru nisomere inzoga yawe. Hari igihe uzandakaza nkagukubita inkoni amagufwa nkayasobanya. Nibyo ushaka se nzahaguruke tujye mu mitsi? Niko ibyo ndi kuvuga uri kubyumva cyangwa ntabwo uri kubyumva? Ndimo kubyumva cyane rwose. Washize akaguru ku kandi, ngaho n'amayoga natazi. Musomye se mukubite umusa basaza mu rugo rwa. Ahubwo kikirirwa kirazana abakobwa mu nzu gusa. Ariko viye, nakubwiye ngo unyubakire cyangwa se ngurire ikibanza. Ngire iki? Njyewe ntabwo mbikeneye kongera no kubyumva mu matwi yanjye. Nta kibanza uzambonaho, niyo uzabigira ute uzajye gukodesha. Ikindi, uri kumwe muzana abakobwa, wowe wagiye kurongora mama utaramuzanye kwa viye. None izo ngeso narazigiraga zo kuzana abakobwa mpinduranya nk'inkweto. Gabanya igati mani, amase ya kera ntabwo ari nkayo, ay'ubu ntabwo agihomye ntabwo ari aya kera. Ndagutorera abaturanyi. Aho bikore nabirenze. Ndagutorera abaturanyi, ntabwo ndabyumva sha. Uzakora ibyo ushaka wanabwira. Baravuga ngo wanze kumvira se na nyina yumviye iki? Ijeri uzabibona. Nadia. Ngwino hano wumve. Naje. Ndebera uyu mukuru wawe ibintu asigaye akora be. Yabaye iki se ko mbona yahinduye? Nawe mu mujyi niko uba umeze? Oya. Nizo ngeso. Ntabwo ariko ameze ngewe, ariko ngewe ndi kubona yarahindutse. Mwese wajya umugira inama akareka ibintu nk'ibi? We nzakwimenera umutwe uzabibona. Kiriya kigore cyangwa buriya inyama zidahiye koko. Amakuru yawe gute? Munekera inyama zirimo amajyane koko? Inyama zirimo amajyane kweri mu rugo rwanjye? Umukozi wabikoze ntabwo. Gute utamwerekera umbwira ati inyama bateka gutya? Wowe rangaburira inyama zitarimo n'umunyu, ngira ngo mwarashizeho sukari hari kugira ziryoherere. Rero tugiye kwisubiraho. Oya, ni ukwisubiraho rwose mu rugo rwanjye wawe ntabwo mwateze se? Ntabwo twatetse, n'ibyo byabonetse. Umushito umwe ubu simbwiriwe guhumuriza inzoka kwezi. Nimugoroba urabona. Nimugoroba kweri, umuntu w'umugabo mu rugo rwe wajya umbwira nkahaha kweri, ngagenda mva mu mazi. Wewe ubibona? Njyewe ukuntu mbibona, ndabona ko twari tumuzi kera atari kameze muri iyi minsi. Aho yaviriye mu ishuri, yewe ababyeyi twaragendesheje. Tata bro, wabaye iki? Hari igihe nzaguhuza n'amacinya. Bro, wabaye iki ko tubona wahindutse? Iyo umuntu ashaje muramwifata. Niko nakubwiye ngo nkuhe urugero: mukuru wawe yarashatse, si afite umwana w'imyaka 5, none nawe uraho ni ukwirirwa hano ukandira ibiryo muragiyemo se uri inkone. Ariko buri gihe ibyo ntabwo warushye. Ariko uzi ko ntabwo ugikunira umutwe. Murekere aho. Gabanya igare. Nagukubita umutwe bakakujyana mu bitaro. Umenya ko yari papa wacu ariko. Ntugise. Mbe nazagufata mu ngotoma. Nakujanjura umutwe utazajya unyinaho Ogisara urabura ngo kiraninyuma. Umva nkubwize ukuri rero, aka kanya, iyi saha, iyi nzu nayo uraramo. Warayubatse urayirukana. Ntumbaze iyo ujya, buri wese arajya kwa se. Nawe ujya kwa so, nanjye ndi kwa papa. Ushaka umugore ujye gutegeka umugore wawe. Umugore wanjye se wajya ugategeka iwawe, nanjye ko ndasigara iwacu nkazana nkabura Kankwereke. nkabura n'uko nzanamo ibyaro. Nyine kankwereke, kanzu urabura rero nakujanjagura, njye nakujanjagura. Abonere wabwere. Ariko waretse nkamumena. Nawe tugenda ariko. Ko namumena agatuza. Yewe, wazaze tukajya gusura musaza wanjye kuko numva mukumbuye. Byari aka kanya. N'ubu tugenda, haguruka. Tugenda nadaserera n'iriya mbwa. Umva sha Dewu, Dewusi. Kara. Enda hano, genda urebe abantu bakomanze. Base muzehe, tubakize iki? Genda ndanire inyama sha. Ninde wakubwiye ko akeneye kurya? Genda unywe inzoga zizanga kumanuka n'inyama bazikwiye, cyangwa byose ubyihorere, hano ni iwawe. Genda ndanire inyama sha. Wowe turakwakiza iki? Cyangwa Knowless? Nawe muze mu rugo iwanjye rwose ibintu birahari. Ibyo kunywa n'ibyo kurya biba Ndi kubona bihari. Birahari rwose. Nari nyizanye. Muhereze, muhereze. Don't worry, that's the play. Iki gihe ako muzehe we barakurira inyamurire. Ariko se uyu ni umukozi cyangwa ni umuhungu wawe? Ni umuhungu, uramuyobewe se? Sha, njyewe nyine ndya iby'imbwa zasigaje. Ah, muze, ntabwo ari umwana wanjye nawe, apana. Nawe ubwo tuvuge ko ndi imbwa? Zana akabwerabwera. Akira. Aho yajyana amafaranga. Niyo mpamvu rwagiye amatama arabyimba. Ubundi yaziguze se? Se ubundi wangana ujya utaryara? Byose ni ukurya, nta kundi. Niko. Murakoze. Izi nyama ni iz'inkwari, ni iz'inkoko cyangwa ni iz'inuma sha? Ni izihene muze, ni izihene. Tuba twahagaritse agapfizi hariya tukagashyira hasi. Mubikora buri gihe se? Ni buri gihe hano se, si ubizi? Umva muhaji, muhaji, umva, genda ubabwire nanjye wanza n'icyo kurya mbigirire. Buri gihe nzajya mbasura sha. Wowe ujye udusura, nta kibazo. Ndabona mubayeho neza. Ese gupfundura byakunaniye? Ntabishoboye. Nta kibazo rwose, murisanga hano ari mu rugo. Nimuryoherwe, muryoherwe. Icyaka cya kinyishe. Madamu nawe aba yagiye agaherayo ngaze nyine ababwira ati muryoherwe, ariko nanjye ndahari, nta kibazo. Ariko uyu muntu wokeje izi nyama yari yasinze. Ako muze. Uzi ko yari agiye gushiramo umunyu mwinshi? Kubera n'ubwa mbere uziriye nyine, hari igihe uri kumva harimo akandi kantu. Buriya jya wiyubaha ahantu ugeze ariko. Ni umwimerere, ni umwimerere. Tangiye kuvuga ngo inyama ni iz'inkware. Muze irya, nta kibazo, ibintu birahari, nigashira bakuzaniye n'akandi. Nubwo yakira. Akira. Nawe inyama zikaba. Ariko ngaho mundebere, ngaho mundebere wa mwana wanjye, ibi ni ibiki? Ubu kiragiye kiraziheregeta hariya mu kikoni kirazima. Umuntu w'umugabo ni uwo kurya inyama imwe? Njyewe inyama ntayo nayo. Azanye imwe. Imwe, imwe, imwe nk'umuntu Niyo w'umugabo. kuroga. Ngaho ndebera sha, izindi cyagiye kiraziturika Uyu muhungu ko mbona akari. Niyo mpamvu cyaragiye kirabyibuha kingana nk'umusozi. Ni urusambo. Oya, narye, narye, n'ubundi ni uwanjye, ubyaye ikibara kiri gato. Akira dusangira. Kare sinasanzwe Oya, uri nta kurya. kibazo, munywe, munywe. Kare Ibintu sinasanzwe uri kurya inyama mu kanya. Akira nawe. Oya buranga. Ntabwo ari ibyo kuvugira mu mashyika, naho hano ibintu biriho. Ugabanye inda sha. Naho nyina hino nahaze. Inyota yari inyishe. Kuko wowe ugiye Oya, ni mu ugiye mu gusura abashyitsi waseba, ufite inda mbi. Oya, nanjye ntabwo nakwemera kavanga. Uyu muhungu wanjye ndamuzi. Uri gutangira ngo inyama ni iz'inkware, hano duteka inkware. Genda vana, genda, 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 haguruka, genda. Ushatse nta nubwo nta. Genda, ariko jya wubaha. Umuhungu wawe ntabwo yarezwe. Ntabwo ashoboye. Hari igihe agenda akamara iyo ngiyo nk'iminsi ngaha atarataha, akaza amatama angana utya, nanjye sinzi ibi. Ariko buriya ntabwo anywa itabi. Urazaze kanzirire nawe, nta kibazo, hano ibintu birahari. Oya, nywa, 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 nta Kiramaze. kibazo. Kiramanuze. Oya buranga. Akira. Muhamanuze. Nabyanze kare. Uri kunyaka se kandi umushyitsi? Nageraga akamanuke, nta kibazo, mumwe nigashira bayazana n'akandi. Akira, bariya abashyitsi tubafata neza. Ndabona bwije, reka dutahe. Ese wowe wanahagurutse? Cyane. Nta kibazo. Madamu, madamu, enda hano yerekeza abashyitsi, mwe muretse madamu abayerekeze. Ariko sha, nzagaruka. Uzagaruke. Ngaho ngiye, ntabwo mbarenze irembo. Nimugende, madamu nabaherekeze. Sawa, mwakoze. Namwe mwakoze kudusura mama. Deusi, enda hano sha. Iki uba wishyira ngo ngutume. Enda, ndabona iriya myaka imeze nabi. Genda ungurire dedeti mungire iriya myaka. Wihute. Aya mafaranga uyacunge neza utayata. Maji! Gael! Karame. Enda hano. Sha, wakoze kwezi. Uzi ko wanduse? Cyane. Nzahora mbivuga, ariko inda yawe, inda yawe, inda yawe ni mbi. Se mfite inda nini? Ariko ndagabura, ndagabura, uriya ndagabura. Ndagabura, ariko jya uganira na swa cyane. Tunaseka ariko. Enda kira nawe. Ndabizi, nagiye kunywa akantu. Ndabizi ukunda amayoga. Aya ngaya arakubumba, genda, genda nawe usangire n'inshuti ye. Nta kibazo, genda. Sawa, ntari. Ariko ndabyiruye. Ah, wese uza se? Harya uno munsi ntabwo ujya mu nama? Tugiye kugenda, akagoroba k'ababyeyi karageze. Ahubwo ndabona wakiriwe, amasaha yakuze, amasaha yakuze. Ahubwo kagende. Nta kibazo, genda ubikurikirane, nanjye ndabona ndi hano. Sawa. Kose nasigara mu rugo njyenyine abahu. Hello? Amakuru? Sha, meze neza urukundo. Oya, nta kibazo, ndi mu rugo. Oya. Madamu yagiye n'abana n'abatumiwe, nta kibazo waza. Oya, ntabwo biratinda, ni iminota mike. Oya, nta kibazo, nta kibazo. Nta kibazo, ufata akamoto utebuke. Nta kibazo, ndayishyura. Sawa sawa. Hagere, hagere, nta kibazo. Yego. Wageze. Oya, nta kibazo, kanze ngurebe, nta kibazo. Reka nze ngurebe. Nari bibuza busa duhura. Ariko urateye. Wagira ngo Jeanne wa mbere w'Ubwongereza ku isi. Igose ewe. Amahina noneho ni Kim Kardashian. Shiramo ngufu. Oya, shyiramo, oya. Ahubwo hajya kara kamanza ntikane. Ni ukuvuga ngo na papa ibi bintu nibyo yabagamo byo gutanga amakeya. Igose. Oya, reka twifunge. Marina bébé. Oya, bébé, bébé. Yo, ari nagukumva, ariko buriya. Ubundi iki nicyo nifuza. Ego. Ariko nk'ubu uriya mugore namuzanaga gahe, Mana yanjye? Undi se wamwirukana? Oya. Ukajya Turibana. nkiyizi. Turibana, inyubako ni iyanjye. Igose. Iyo wayibamo umugore. Yose. Hora aranateguye. N'abana nabakodesha, aho mba nateguye n'abana nabakodeshereza njye tukibera. Igose. Niyo gahunda hano, ukuvuga ngo ibintu biriho, ibintu biriho. Hindukira, hindukira. Ni ukuvuga ngo uriya mugore ndamutse mwirukanye nkahita mucishaho, hari umugabo wakoze ubwato bwa Titanic bita Robert Andrews. Buriya bwato bwose buracyahari mu nyanja, ntabwo bwaheze. Nagenda nkamumutira n'inshuti yanjye ngo tukajya kutemberamo, ibintu birahari, inshuti ndazifite kandi zifite n'ibintu. Njye nta kibazo nanjye. Nta kibazo, twajyana. Ariko njye nyegere, nta kibazo, niba nta kintu gutwaye nyegere. Ikibazo. Wabera muranyegera rero. Mwumva madamu wanjye rwose nta nubwo n'u Rwanda yazabugarukamo. Oya, n'ubundi nta mpamvu yo kumugarura. None se niba ntacyo byagutwara rwose, bitahungabanya umutekano wawe, naguha karibu. Nta kibazo mwese ko ibintu byose Ngaho fata nabyemeye. Kwa kuntu. Oh. Tugende, tugende, tugende. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Baye iki se kandi? Baye iki? Karabaye. Niko wa mukobwa we, wewe uri uwa hehe ku mugabo wanjye? Gusa ushinzwe kumenya ndi uwa hehe? Eh. Ibyo birakureba se? Byamfasha. Umugabo wawe? Eh. None se ubu ngubu muri kumwe, ko ari njyewe turi kumwe? Ah ah. Tuvuge neza ariko. Ibi neza ku mugabo? Ni umugabo Uwo wanjye. Si njyewe, nanjye umugabo ni uwanjye noneho. Yes. Uyu muntu muziranye he? Njyewe? Gira icyo uvuga, chérie. Gira icyo uvuga, nawe bari kubaza. Ni wowe bari kubaza, gira icyo. ibyo uvuga. Njye- Ni wowe. Mubwire nyine, mubwire icyo avuga. Nanjye n'umugabo wanjye noneho. Njye ndu Eh? Nduyu. Uri uyu? Uyu Noneho ni umudamu wanjye. uranyihakanye. Eh? We ntabwo ari umugabo wawe. Eh? Naho njyewe. Wowe iki? Wowe iki? Nyine mubwire. Mubwire iki se nawe? Ese gira icyo muko uvuga. Ubundi uri uwahe? Ariko urambaza iki? Urambaza iki? Wabwira uyu akaba Oya, ngomba kukubaza kuko musanze iwanjye. Iwawe? Eh. Iwawe. Eh. Wamenya ko ari iwanjye. Aya, ese muko Urambaza iki? Ubundi Rero uri uwo mu kahe karere? Ibyo nakubwira ngo ntabwo bikureba. Ubundi kuramo rinete tuvugane tureba. Don't touch me. We. Babarira. Ndakumenyesha. Umva. Ngaho. Umugabo wanjye ubundi umushakaho iki? Mushakaho iki? Wese umushakaho iki? Gusa urabona undi Nakubwiye ko nanjye umugabo ari uwanjye. Ntabwo ari uwawe. Murushiri none se yaje kunshaka wowe udahari? Oya. Ntabwo wari uhari se? Ntabwo wari uhari? Wibeshye. Ntabwo nibeshye. Wibeshye. Ntabwo nibeshye, ntabwo nibeshye. Ariko banza ndebe, irebe nanjye ndebe. Oya, nanjye ndebe. Imbere wa mbwa.